cyari
icyara cy'indogobe mvize ibi zose kizinza hagu hano mu kitayeho uretse nyiracyo nyine ngo yabaga azuha yagishize nta muntu hano uzi icyara cy'indogobe wundi si benshi bari bakizi ariko uyu munsi cyabaye igisitara cyabaye igitangaza ku isi yose kiravugwa ubu nta muntu ukivuga icyara cy'indogobe nta bitari cyo kindi ariko iyo icyara cy'indogobe cyicaraho na Yesu gihindura sitati gihindura kiba poromote gihindura umwanya cyarimo kigafata undi wo hejuru nk'uko nawe iyo uri wenyine nta gaciro kenshi uba ufite ariko iyo Yesu akwicayeho cyangwa se iyo uri kumwe na Yesu uhindurirwa amateka amena amena niyo mpamvu turiyinga wowe gukomeza kuba wenyine ahubwo hamagara Yesu aze mu bugingo bwawe amateka yawe ahinduke amena amena ntabwo amateka azahinduka uri wenyine mu gihe uraho baguzinditse amateka azahinduka ariko Yesu akwicayeho amena amena icyara cy'indogobe ngo abantu babonye nyine Yesu aje niba icyara cy'indogobe bakibona abadamu abantu bafata imyenda baragenda bayirandika ku cyana cy'indogobe noneho bafata Yesu bamwica nyine Yesu yicara kuri iyo myenda indogobe hejuru iyi ndogobe nyine noneho ntibihagije none bavuga bati iyi ndogobe yicaraho umwana Yesu ntabwo turi bureke ikandagira hasi none basasa imyenda aho icyara cy'indogobe kigiye guca abadafite imyenda batiteguye batazanye imyenda bashaka amashami rero ya mashami niho bivugwa ni mashami y'imikindo basasa mu nzira bati icyara cy'indogobe cyo gukandagira hasi ntabwo mundebe icyara cy'indogobe ukurikiza cyubashwe mundebe icyara cy'indogobe ukurikiza cyubashwe kubera ko Yesu akicaye hejuru amena amena iki cyara cy'indogobe nyuma yuko birangiranye na Yesu wagiye mu bindi ntabwo biri kuza kutubwira aho cyagiye ntabwo biri kutubwira uko byagenze kuri iki cyari cy'indogobe inyuma ariko ibyo duhamya cyo ni uko muri iki gihe Yesu yacyicaye hejuru cyagize icyubahiro kidasanzwe amena amena cyagize icyubahiro kidasanzwe uko Yesu acyicaye hejuru ndagusaba ngo uyu munsi ushaka ubwo Yesu akwicara hejuru nawe amena amena Yesu akwicara hejuru uhindurirwa amateka erega ntabwo iki cyara cy'indogobe bacyubashye kuko ari icyara cy'indogobe bacyubahiye uwicyicaye hejuru bacyubahiye Yesu ucyicaye hejuru bacyubashye kubera ko cyicaraho nk'umwami iyo Yesu yinjiye mu bugingo bwawe ukamwemera nk'umwami w'ubugingo bwawe nawe ugira icyubahiro ntabwo uri mutoya ntabwo ushobora kuba mutoya Yesu ari umwami w'ubugingo bwawe aya magambo tugiye kureba icyo ashaka kutubwira uyu munsi aya magambo ni amagambo atwereka yuko Yesu n'uyu munsi ntabwo abantu bamufata kimwe hari abantu bamwemera hari n'abatamwemera hari abantu bamwakira mu bugingo bwabo n'abadashaka kumwakira mu bugingo bwabo hari abantu bamukunda n'abantu bamwanga hari abantu bamwubaha n'abantu bamupinga Yesu nuko bimeze no mu mwuka ariko niho mwe tukiburira buri gihe abantu nimwe tukiburira abantu nyamuneka nimuve muri ibyo Yesu ntabwo ari umuntu usanzwe Yesu ntabwo asanzwe mushatse nta kwiteganyiriza mukamwakira mu bugingo bwanyu nk'umwami n'umukiza kuko n'ubundi ntabwo wari mwaka mwikize amagara yanyu mwikize ubugingo bwanyu ntabwo aya magambo ari muri menshi ariko hari n'ikintu gikomeye wifata ute iyo umenye ko wagenderewe na Yesu uyu mwanya mukuru ijambo ry'Imana ntabwo uzabona Yesu aturutse mu ijuru nk'uko mbere y'uko agaruka nyine ajya kugenda itorero rye ntabwo simenya ko ushobora kuzamubona gutya agendagenda hano mu mihanda aza mu ijambo rye amena ubu ngubu wowe mukuru ijambo ry'Imana wagenderewe nushaka kuvuga uti Yesu yangendereye none bari kuvuga ngo umwifato wanjye uraba uwuhe mu gihe bimwe ko nagenderewe n'umwami Yesu umwifato wawe ni uwuhe bagenderewe aha rero harimo ibyiciro bibiri ngiye kuvugaho
Harichichiro chagijishwa wa Yesu abishwa wa Yesu motuibonye ngo babonye Yesu atungutse aje ngo batangira kunezerwa amen amen batangira kunezerwa mbere yuko anagirishye ntavuga ukwiye kunezerwa nuko Yesu ari hafi aho ngaho ari mu kuza agusanga amen amen ukwiye gutangira kunezerwa nuko Yesu aje ari washaka utaje utagira kunezerwa nuko ijambo ry'Imana riri kufunganya wawe Yesu ashimwe batangira kunezerwa si ibyo ngibyo gusa ahubwo ngo noneho ngo bahimbarisha Imana ijwi rirenga bazabura ijwi cyane bashyira ijwi hejuru cyane bati umwami yaje umwami wacu yaje bahimbaza Imana bazabura ijwi basakuza cyane gusakuza tujye tubyemererwa ntimukajye mucyaha basakuza babishimira umwami Yesu bishimira basakuze bamwishimira biremewe amen amen nubazamura ijwi baravuga ati hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka amen amen icyo ni icyiciro kimwe abenshi abishimiye Yesu abigishwa ba Yesu mu iteraniro ry'abantu benshi bari aho ngaho batari mu matiku batari mu nzangano batari mu mashyari bo bazamura ijwi baravuga ati hahirwa wowe mwami uje mu izina ry'Uwiteka bahimbaza Imana batitangiriye bishimye bari purawudi nta bintu biri mu mitima yabo byiganiramo bishimiye ko babonye umwami bishimiye ko bagenderewe bishimiye ko Yerusalemu noneho haje umwami batigeze babona bishimira ko hari amateka yahindutse kuri uwo mujyi kuko bategereje uwo mwami none akabaje nka mesiya akabaje nk'umutabazi akabaje nk'imana baravuga bati hahirwa ni ukuvuga ngo urakaza neza turakwishimiye ngwino karibu rwose karibu mu murwa karibu mu mujyi wacu karibu hano iwacu n'iwanyu turakwakiriye barishima cyane barishima cyane icyo ni icyiciro kimwe ikindi cyiciro ni icyiciro cy'abafarisayo abafarisayo baravuga bati uyu muntu uje yubatswe gutya ni ikibazo ni twe ubundi tuvuga uburyo dukomeye niko abantu bakujya kuba bari gusingiza bavuga ati uyu kuba bambaye neza amakanzu meza ahenze n'abatambyi bakuru bambaye amakanzu ahenze cyane n'ibyubahiro n'imishumi imeze bindi bikomeye cyane n'ibyubahiro aho bati ntibishoboka uyu muntu ni muntu ki uje umujyi wose ukawunyeganyeze ntabwo twitayeho twambaye neza twabyambariye nk'abakozi b'imana abantu bakora mu rusengero bakomeye b'abanyacyubahiro ntabwo nta muntu n'umwe uri kutureba aho bari kureba uriya musore uje yicaye ku ndogobe uriya musore avuye he uyu musore bati kiriya kibazo gikomeye baravuga bati ibi ntabwo twabyihanganira bagira hafi ya Yesu bati niko bwira abantu baceceke cicecesha abantu be kuza gusakuza Yesu yababwiye iki yababwiye ati nubwo abangaba baceceka n'amabuye ubwayo mugire icyubahiro kiruta icyari kandi ntibizashoboka ntibizakura ni imana amen amen ubwo rero niba ubwo amabuye yaceceka ntacyo byari bikeneye ku kibazo mufite mbese yavuze amagambo cyangwa ababwiye ibintu byinshi ndabwita ko uyu mujyi wa Yerusalemu nyine twasomeye hepfo nyine ko yababwiye ati nyamara ati iyo mumenya isaha cyangwa se igihe umujyi wanyu wagenderewemo n'imana iyo muza kumenya ko mwagenderewe n'imana iyo muza kumenya ko ari imana yabagendereye ntabwo mwamwitwaye gutyo mwa bafarisayo mwe mwari kuba mufite atitude yindi mwari kuba mufite umwitwaro wundi utandukanye n'uwo mufite kuko umujyi wanyu ugira ubuntu ugize umugisha kuba mwakiriye umwami mwakiriye yewe nk'imana mwari mugize amahirwe atari uko mutabyumva gutyo mukaba mutanshaka mukaba mutashaka kunyemera mukaba mutashaka no kundeba no kunyumva
ikibazo kirahere umujyi wanyu muri mu kwiratana muri Yerusalemu uzatsindwa ngo nta bera sigaregeretse bigeretse kuri inzu ibyo muri cyo kubahiriza bwasohoye mu myaka 70 umwami Herodeze yaraje n'ingabo ze basenya umujyi basambira ibintu byose n'urusengero barasenya n'intama zaho barimo baratwara n'ibintu byose batwara abantu n'iminyago umujyi urasenya biri kuba amatongo iyo yabivuze ati nyamara ubonye ko mwagenewe n'uwiteka mwari kunyakira neza n'ubwuzu bwinshi n'urukundo rwinshi kuko bamwigiza amahirwe ariko kuko mutashaka kubyumva gutyo uyu mujyi niratana ntawe nzasigara igeretse kuri indi amen amen uyu munsi rero ni umunsi imana iri kukubwira gutya ngo iyo ugenderewe n'imana iyo umenye ko ugira ubuntu iyo umenye ko yesu yaje rega yesu ni umwami amen yesu afite akazi kenshi afite akazi kenshi afite abantu benshi agomba kwitaho kuri iyi si arakontorora inyenyeri uko zigenda izizima n'izijya gute umuvuma z'inyenyeri uko zigenda mu gice zitagongana izuba ukuntu rigomba kuguma hariya ntitwegere tudashya ibintu byose imana yesu ari gukontorora ibintu byose afite akazi kenshi yesu afite ibintu byinshi arakontorora hari gutabara abantu batishwa n'abandi bantu babahiga ari gukiza abantu hirya no hino bafite ibibazo ari gukiza abarwayi arumva afite ibintu byinshi ari gukora yesu ni bizi mu by'ukuri yesu afite akazi kenshi ngo iyo umenye ko aguhaye privilege aguhaye amahirwe akaba aje agusanze ari wowe umuzanye yesu ashimwe ni ubuntu bukomeye cyane ukwiye gushimira imana ukwiye kunezerwa ko yesu akugendereye ko yesu agusuye kuko afite ibintu byinshi akora afite akazi kenshi afite abantu benshi bamukeneye afite byinshi kuba ahisemo kuvuga ati ndaje ku giti cyawe ni wowe unzanye ukwiye kumufatisha amaboko yombi amen amen abaho banyabwenge abenshi baravuze ngo hahirwa umwami uje mu izina ry'uwiteka batuye ko yesu ari nde ari umwami hahirwa umwami hahirwa wowe uri umwami yesu turakwimitse uri umwami hahirwa wowe uje mu izina ry'uwiteka uyu munsi uri kumva ijambo ry'imana yesu yaje yesu ntabwo azaza mu bundi buryo mubere ngo yesu uzamubona ku giti cyawe yambaye amakanzu agendagenda hano yesu aza mu ijambo ry'imana wowe uri kumva ijambo ry'imana yesu yaje yakugendereye ndagira ngo uyu mwami afate umwanzuro we kubera ko abafatisayo bavuze ngo ucikije abantu ahubwo mfite hahirwa umwami uje mu izina ry'uwiteka hahirwa umwami ndagira ngo uyu mwanya yesu akubere umwami ndagira ngo ufate atitude ufate mbese umwifato wawe uwo mwifato nk'uwo wari abigishwa uvuga uti yesu mu ijambo ryawe numvise yuko ubu waje mu buryo bw'umwuka ubu waje ubwo bari mu kuvuga ubwo bari kuvuga ko waje ubwo ko waje mu kwizera menye ko mu ijambo ry'imana imana yo kubwira ngo yesu yaje yagendereye yesu yaje hano mu rusengero muri kumwe hano uramutse neza amaso y'umwuka wamubona ari hano amen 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 sibande bene kwezi ari hano arahari yesu ari hano kumwe natwe amen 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 yesu ari kumwe nawe uri kumva ijambo ry'imana yesu yaje mu nzu yawe amen amen yesu yaje aho kumva ijambo ry'imana hano hose yesu yaje yesu nta kundi yaje muri kumwe yesu yaje ari kukwitegereza yesu araje ari kukubona n'ibyawe byose yesu araje ari kubona umutima wawe ibiteganyamo byose yesu yaje ari kubona gahunda zawe zose yesu yaje azi ibibazo uri gukwitamo uyu munsi yesu yaje azi ibyo ukeneye yesu yaje azi ibyo umushakaho yesu yaje ku bwawe yemeye kureka ibindi byose yemeye kureka iby'amanyenyeri n'amazuba n'ibiki byose yaje kuri wowe gusa kugira ngo amenye ibyawe akwiteho akemure ibyawe ugire icyo umubwira ugire icyo umusaba yesu yaje batahirwa umwami ndagira ngo uyu mwanya buri wese uri kumva ijambo ry'imana uvuge ngo yesu umwami wanjye yesu umwami wanjye amen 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 hahirwa umwami uje mu izina ry'uwiteka amen ababyeyi be batyo mwabona ko tumeze ko ari umwami amen tugiye gusenga imana twereka yesu ko ari umwami yesu ntawe uzaba umwaka nta kudeta mu ijoro uzabaho ntawe uzaka yesu mu mwana bwe ntawe uzaka yesu ubwami bwe
Amen.